Tugiye gutemberana akarere ka Nyabihu. Nyabihu ni akarere kamwe muri turindwi tugize Intara y'Uburengerazuba mu Rwanda. Nyabihu ni akarere k'imisozi miremire n'ibibaya, kakaba gafite ubutumburuke ugendeye ku gipimo cy'inyanja hagati y'1800 n'2500 bya metero. Gakunze kugira ubushyuhe hagati ya 15 na 25 bya dogere Celsius. Ubuso bwa kano karere ni 531.6 bya kilometero kare. Ibarura ryakozwe muri 2022 ryagaragaje yuko Nyabihu hari hatuye abaturage bagera ku 319,047. Muri aka karere hari ubucucike bw'abaturage 600.2 ku kilometero kimwe. Iyo uvuye i Kigali ujya muri Nyabihu, uba usabwa kugenda ibirometero byibuze 121, aho ushobora gukoresha isaha n'iminota 46. Aka karere ka Nyabihu gahana n'imbibi n'utu turere dukurikira: mu burengerazuba hari akarere ka Rubavu, mu burasirazuba hari akarere ka Gakenke, mu majyepfo hari akarere ka Ngororero. Musanze iri mu majyaruguru y'uburengerazuba, naho mu majyaruguru hari ibirunga. Ikirunga cyegereye kano karere ka Nyabihu cyane ni ikirunga kinini mu Rwanda, aricyo Karisimbi. Aka karere ka Nyabihu gafite imirenge 12, ariyo Bigogwe, Jenda, Jomba, Kabatwa, Karago, Kinobo, Mukamira, Muringa, Rambura, Rugera, Rurembo ndetse n'umurenge wa Shyira. Akarere ka Nyabihu gafite utugari 73, kakagira imidugudu 474. Aka karere ka Nyabihu gafite inganda, hari nk'izizwi zitunganya icyayi nk'urwa Rubaya ndetse n'urwa Nyabihu. Muri aka karere ka Nyabihu bakunze guhinga bino bihingwa: ibirayi, ibigori, amasaka, ibishyimbo ndetse n'imboga zitandukanye, hamwe n'ikawa n'icyayi. Aka karere ka Nyabihu gakunze korora ano matungo, cyane cyane n'inka, ingurube, bagira intama zikundwa cyane muri Kongo, ihene, inkoko ndetse n'andi matungo. Muri 2022 hakozwe ibarura, basanga 14% by'ubutaka bw'akarere ka Nyabihu hari amashyamba. Muri kano karere ka Nyabihu bakunze gucukura amabuye y'agaciro nka koruta. Uramutse uri Nyabihu ukaba ushaka hoteli cyangwa se icumbi, ushobora kurishakira nka La Corniche Motel Nyabihu, Isange Paradise Resort, Gorilla Volcano Hotel, Fatima Hotel ndetse na Da Vinci Gorilla Lodge. Inyinshi zegereye hafi ya kano karere ndetse na hafi ya Parike y'Ibirunga. Abatuye Nyabihu bakunze guhahira muri aya masoko nka Rambura ndetse na Gashyushya. Ibiro by'akarere ka Nyabihu biri mu murenge wa Mukamira. Muri Nyabihu hari ibiyaga, hari ikiyaga cyitwa Karago ndetse n'ikiyaga cyitwa Mizingo, ndetse hari n'ibindi bikorwa n'abantu cyane cyane bagamije kuhira imyaka yabo cyangwa se kuhira inka zabo. Mu bice bitandukanye bya Nyabihu ushobora kuhabona serivisi z'ubuzima nka Arusha Health Center ndetse n'ibitaro bya Jenda. 74% by'abatuye Nyabihu batunzwe n'ubuhinzi. Nyabihu ntabwo ifite imihanda myiza cyane, gusa ishobora guhura n'uturere tugiye dutandukanye, harimo nk'imihanda igeza Kigali, igeza Muhanga ndetse na Rubavu. Nyabihu ifite ibice bitandukanye cyane bisurwa, harimo imisozi yaho ndetse n'ubworozi bw'inka bukorerwa mu murenge wa Rugogwe, bushingiye ku muco gakondo w'u Rwanda. Nagushimiye cyane wowe twabanye muri iki kiganiro, wibutsa gukora subscribe niba utarayikora. Njye nitwa Aimable Niyongira, unyemerere duhure ubutaha.